Baikaze nshuti bakunzi ba Radio TV umuragi ivugira hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amahoro y'Imana abane namwe kuri mwe mwese mwahisemo kugenda amudu ukurikira tubahaye yambo abakunzi ba Radio TV umurage ndabasuje cyane nje kuri mikroni yoze ruhumuriza reka mbibutsa yuko turi mu kwezi kwa 10 iminsi ni 13 umwaka n'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri turagarutse muri studio zacu n'ibiganiro bitandukanye aho uyu munsi wa none twanyarukiye mu murwa mukuru w'igihugu cyacu cya Congo I Kinshasa aho twahamagaye umutumirwa wacu n'ubwa mbere tugiye kuganira nawe tugiye kumubaza ku nyandiko basohoye iyo nyandiko abantu benshi bakaba bari kuyihanahana ndetse bayishima bavuga yuko irimo ibisobanuro byiza kandi bishimishije abo rero nta bandi nabo dukunze kwita aba nationaliste ariko baraza kudusobanurira neza abari bo kubera ko ari ubwa mbere tubashe kuganira nawe hanyuma tuze kuganira kuco bashatse kuvuga muri no lettre dore yuko yanditswe mu rurimi rw'amahanga ariko nkuko mubizi Radio TV umurage intego yacu ni ururimi umuco wacu akaba ari impamvu tumusabye kugira ngo aze kudusobanurira mu rurimi abantu benshi bari bwumve reka tumusaba twibwire hanyuma dutangire nawe tuganira mutumirwa wacu tugwaye ikaze kuri Radio TV umurage Jenner Humuriza oze watangira wibwira badukurikiye murakoze murakoze bwana munyamakuru oze nje nitwa Maître Claude Munezero Munda ntuye Kinshasa niho mbarizwa kindi nakongera wenda sinzi numvise uvuga ku ishyirahamwe ryacu ry'aba nationaliste kuko abantu bakunze kurivuga nkaba umuyobozi waryo wungirije nka coordonateur principal urakoze Maître Nkunda Claude turagushimiye cyane kandi twongeye kuguha ikaze n'ubwa mbere tuganiriye nawe hanyuma Claude twari tuvuze ngo aba nationaliste niko abantu bakunze kubita aba nationaliste wadusobanurira ni chama numvise uvuga ngo ni ishyirahamwe ariko abana kenshi bamwe bazi ko ari nk'icyama wadusobanurira ndetse ukanatubwira mu magambo arambuye bitarako kajambo gusa ngo naba nationaliste watubwire muri bande Claude murakoze cyane gusobanurira abantu ni byiza niba ari intego kugira ngo ibyo bikorwa byose abantu babe babizi kuko tuba dukorera abaturage cyangwa se abantu nyine turikorera dukorera abandi bose twitwa Collectif des Congolais Nationalistes Patriotes amagambo ahinnye ni CCNP ntabwo ari ishyaka rya politiki ni ishyirahamwe ni association y'abantu bihaye intego runaka zijyanye n'amahoro zijyanye na development mu rwego mbese rwo gutanga umusanzu mu gihugu ndumva ari uko nguko wenda nakwiye yego tutarinjira noneho muco naguhamagariye cyane kugira ngo abantu babashe kuyumva neza urumva habe naje narinzi ko ari icyama ariko bitandukanye nuko utubwiye hanyuma Claude wacu tubwira igizwe n'abantu bameze gute bava hehe intego yanyu urabivuze ngo no gushakisha amahoro bamutubwira muri makeya Claude bo igizwe n'abantu benshi bo mu bwoko bw'abanyamurenge n'andi moko atandukanye barimo benshi bava mu bwoko bw'abashi mu bapfurero mu babembe n'abandi ndetse bahani Kinshasa rimwe na rimwe bamwe umuntu atametriza amoko yabo burya no kugenda umuntu abaza ngo ese ubuhe bwoko siyo ndego yacu bapfa kuba ari abakongomani ariko ni iry'abantu bose bari kunze bashobora biyadera mu munsi ku wundi birakorwa nta nubwo riratinda cyane ntabwo ari ikintu gitinze ariko n'icy'abantu bose kandi harimo abantu bose kubavuga wenda mu mazina byo ntibyashoboka ntitwabona bishobora kuko turi benshi ariko du moins abantu bamenye kuko n'iryo bakongomani kuko nyine izina ribigaragaza noneho kubashobora kumva yuko ari iry'abanyamurenge ntabwo ari byo oya bo nti baba bibeshye nk'abanyamurenge gusa no baba bibeshye ariko harimo abanyamurenge kuvuga ngo ni iry'abanyamurenge ukagarukira aho kumva ko ari iryabo sibyo baba bibeshye cyane kuko ririmo abantu bose no mu nzego z'ubuyobozi harimo abandi batari abanyamurenge urumva kuko n'intego no muri creation yaryo ntabwo rigamije gukorera abanyamurenge gusa no gukorera abantu bose b'abakongomani
umuyobozi waryo ni nde Maître Claude umuyobozi mukuru wacu yitwa Kamanzi Kibibi ministre honoré vice ministre honoré hanyuma reka rero kwinjira noneho tuganire unyemerere gukoresha wenda aba nationaliste kuko niryo ryihuta kunyorohera kuganira nawe aba nationaliste muhagaze gute kubibazo biri kubera muri Plateau ze ni kubi ntabwo ari kwiza ni turi muri sentiment ye yakababaro kimwe nabandi banyamurenge bose ndiko tekereza ni sentiment si duhagaze neza parce que iwacu hari umwiryane hari bibazo hari ntambara hari ubwicanyi gukorerwa ababyeyi inshuti n'abavandimwe namoko yandi yose tatatuje ntiyameze neza ibyo nibyo bigaragaza ko tugomba kuba tumeze nabi kuko wenda nawe umeze n'abandi bababajwe na situation iri ya ruguru igize iminsi kandi itari gukemuka mu by'ukuri nuko ni sentiment d'angoisse wenda niko navuga yakababara hanyuma rero twabonye ubutumwa bwanyu lettre mwanditse muyandikira abantu ndetse natwe itangazamakuru itugeraho turagira ngo noneho dusobanure yanditse mu rurimi rw'amahanga rw'abafaransa turifuza kwidusobanurira mu rurimi rw'ikinyamurenge abantu bacu benshi baza kumva bumve ico mwashatse kuvuga nyuma yuko commune ihawe abaturage bo muri Hope Plateau hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu mu kwezi kwa gatandatu ku minsi icumi n'itatu ejo bundi ku minsi 28 kwezi kw'icenda mwaka w'ibihumbi bibiri na 20 ubuyobozi barimo ministre wa defense ari kumwe n'abandi bayobozi haciye iminsi mikeya twumva bandi ba depite bo muri Sud Kivu barahagurutse barayamaganye bavuga yuko yashizweho mu buryo butemewe n'amategeko bizatumye basanga perezida wa Repubulika nyakubahwa Felix Tshilombo Tshisekedi babasha kumuganiriza nawe aza kuvuga yuko hagaritse uwo muhango wo kwimika burugumestre hanyuma twabonye mwasohoye iyo lettre mwayandikiye nde irimo iki murakoze cyane uko bimeze iri ya commune yacu yateje nyine ibibazo bitandukanye kandi bitari ngombwa rwose kuko mwabibonye natwe niko twabibonye byatumye rero abantu baje mu rujijo kuko ntitwari duhari ntitubizi neza kuko ntituri mu buyobozi ngo tumenye ngo niki cyabaye nibigenze gute ariko twabonye nyine abayobozi bamanuka baja muri Sud Kivu ndetse bahereye Ituri Beni Bukavu bahanyuze bagenda bakomeza za Moba iriya yari amadelegation yari delegation ya ministre de defense yari kumwe n'abadepite n'abanotable bandi biri iwacu baragenda bagezeyo bahura n'indi delegation ya ministre wa décentralisation noneho bageze mu minembwe ibyabaye habaye ko installa de manière définitive bourgmestre warusanzwe akora mu buryo provisoire nanone ka bourgmestre arashize imyaka ibiri noneho aba installé nyuma yaho abantu barishima abantu bavuze impundu kuko iyo ni etape nziza mu rwego rwa administration irushaho gushimangira nyine ibyo abantu baba bakeneye kuko commune mwayihawe igomba kuba nyine effectivité igakora nyine nka commune abantu bakabeneficia uko byateganyijwe ariko haje kuzamo ibintu byinshi bitari byiza ama réaction y'abantu batandukanye les personnalités politiques de haut niveau abatandukanye ama société civile abadepités nationaux provinciaux bose ndetse n'abantu b'amakanisa bakuriye amakanisa b'abapadiri abantu benshi bavuga ibintu bimwe ngo baruhe baradeborda ya baruha bataka wenda ibyo twabonye ko atari byo bararengera wenda iyo umuntu arenga ikintu urakinenga ukagira ugarukira ukanenga kuvuga ngo ko ndanenga iki ariko itangiye kunenga ikintu cyose kandi bikagaragara ko uhaye urengera nyine byateje ibibazo ndetse gabitangira no kudutera impungenge muri izo debate z'abanyapolitike hakozwe amadeklarasiyo menshi
kanda mwe tubona ni mabi d'ailleurs menshi mabi cyane ku buryo twabonye kuko tutococeka mu rwego rwa organisation yacu tuvumva kuko tugomba gufixa opinion nationale et internationale nako twandise ntabwo ari ugufixa gusa ubwoko runaka cyangwa waba umuyobozi runaka oya no gufixa abantu bose ngo tukavuga ko twumva ibintu nuko tubibona nibyo twashize muri lettre ariko utangira utarakomeza utangira muri no lettre yanyu hari ahantu muratangira muvuga ngo twebwe abanyamurenge kubera iki mutabaye mwese abanationaliste bo urabona twebwe abanyamurenge twabikoze gutyo kubera kuko nabandi badushigikiye nabandi bose barashigikiye urabona umunyamurenge yabaye diabolisé muri nyuma ya iriya installation mu buryo buri injuste donc injustement abaye diabolisé muvugwa ibintu bitari byo twebwe rero nk'abanyamurenge ndetse nabandi bose kuko icyo twakoze nubwo twagikoze mu izina ry'abanyamurenge nabandi bose bifatanyije natwe abandi bose turi kumwe bifatanyije natwe muri yo sentiment hasinye bien sûr abayobozi babishyira hamwe ariko turarepresenta n'abandi bose n'abandi bose banyamurenge batasinyeho n'abandi batari abanyamurenge abandi moko batasinye byagaragaye gusa nyine nk'abanyamurenge kugira ngo dufera sortir ikintu cyo gusobanura neza umunyamurenge icyo ari cyo muri ibi bibazo bahaye bashaka kumuteza abantu batari bose abantu runaka n'abantu bavuga umwe babiri bakoze ama declaration atari meza a prejudicia umunyamurenge ya none nko abanyamurenge n'abantu abo turi kumwe n'abandi moko nayo yogira ikibazo bakabukora tukabashigikira iyo ni strategie ya communication hari nandi tuzadukora tutavuze ngo twebwe abanyamurenge twavuga gusa twebwe abanationaliste kuko muzibona wenda ariko iyo strategie ya communication ni ugufere asortir neza akababaro k'umunyamurenge mu kuba diabolisé kuba yibasiwe kurusha ayandi moko kuba yibasiwe wewe kuba yibasiwe kubera ikintu adafite mu ruhare nk'umunyamurenge nk'ubwoko hanyuma rero injira rero utubwire ico mwavuzeho muri rusange muri no barwa yanyu natubwire nuwo mwayandikiye nta muntu twayandikiye umwe twayandikiye opinion nationale internationale kuko nabivuze ni declaration iri ouverte ya ifunguye nta muntu runaka umwe donc naba yumva bose nibo twandikiye ibyo twashatse rero kwandika biri kuko isomo uyibona iri mu bice igizwe n'ama point ane cyangwa se ibice bine amagambo ari mu buryo bune twashatse twatinzeho nubwo yose tutayavuza tutorangira mu nyandiko imwe toya nk'iyi ariko twashatse kuvuga hejuru gufisa abantu hejuru ya kiriya kintu cya komine kuko hari bamwe bagira ngo ni komine abanyamurenge bagiye barifatira ahantu mu kabati barazana baravuga ati we ingi turayiretiye ni yacu o ari komine yavutse uko izindi zavutse kandi ari komine yahawe abakongomani kandi muri Kongo pour l'intérêt y'abakongomani apana y'umunyamurenge kuko hari hatuye hatuye amoko yose urabizi hatuye amoko mpa yose ariko menshi yo muri kare ya gace ntabwo rero abitiranya baba abanyamurenge bashobora kwitiranya bakavuga ngo ni komine yacu kuko bazabivuga abantu ngo iyo komine yacu ntabwo ari komine yacu ni komine ya leta ni komine ya leta ni komine ibaye yacu mu rwego rw'ubwoko kwishyiraho na ni yacu yinda kubera ko tuhatuye wi ariko hari n'abanyamurenge batatu muri iriya komine abo ngabo ntibavuga ngo ni komine yabo oya yeka abantu bo mu rurambo ntabwo bavuga ngo ni komine yabo ariko ni komine ariko umfurero uyituyemo yovuga nako ari komine yabo n'umubembe n'umukiri en fait izo confusion twashatse kuzigaragaza ni komine yatanzwe mu buryo bw'amategeko amategeko ihabwa abakongomani aba extremiste rero bumvaga kuko bagomba kwataka abantu ngo yahawe abantu batari abakongomani twashaka kubabwira kuko atari ibyo bihenda ifoke icyo kintu bisobanuka kandi bakakireka ariko nanone n'abanyamurenge bumva kuko ari komine yacu oya bumve kuko ni komine ya leta niyo yayitekereje ntabwo umunyamurenge yigeze akora demande ngo avuge ngo muduhe komine oya bo ashobora anabikoze si itangaza ariko ntabyabayeho ni besoin leta yabonye ko ikwiriye
niba hari nuwayisabye wi birashoboka aga exprime besoin ni ariko leta niyo yitanze nyuma yo kwigikabana ko ari ngombwa icyo ni gice cya mbere ikindi gice hari kintu cyo kuvuga ati noneho hari mu gice cyo kuvuga ngo installation yo kumye guteza induru byakozwe gute byagenze gute kubera iki yabaye nuko en fait twe tukavuga tuti installation uko yagenze nti tukuzi kubera kuko nti turi muri administration wenda muri yo domaine kitumwe na administration kitumwe abayobozi babishizeho tituzi kitumetriza neza uko byagenze ariko twaravuze ngo bigaragaye niba nibigaragara kwitakurikije bibaye bigaragaye kwitakurikije amategeko kuko amategeko nanone abagomba kubahirizwa mu gihugu ibyo ngibyo ni ibintu bitoshirwa ku munyamurenge bitoshirwa ku banyamurenge kubwoko ni ibintu byo kurikirana n'abanyapolitiki babikoze abari bo kuko ga nabo ntitubazi ngo nibande babikoze ariko leta yo cyangwa se nabandi bafite izo mbaraga zo kubikurikirana nabo bikurikirana bakareba est-ce que ikosa riri hehe ku yihe niveau est-ce que ikosa riri kuri ministre wa interieur riri kuri niveau ya gouverneur bon qui dit ministre intérieur bien sûr chef ou ni gouverneur est-ce que riri kuri niveau ya province est-ce que ni kuri niveau national ministre intérieur chef ou ministre wa intérieur est-ce que kuko bamwe bavuga ngo kuri ministre wa décentralisation est-ce que niho riri niho ikosa riri est-ce que ni kuri ministre wa défense kuko nawe be yarariyo est-ce que iri hehe le problème se situe où iri aho hanbiri ti gomba kubazwa umunyamurenge kugezaho abatrete uko bashaka kose sumu kongomani tana nationalite agira agiye gucama igihugu agiye kugira gute ibyo ngibyo ntabwo ari byo c'est vraiment inacceptable ntabwo ari ibintu tugomba kureka ngo bipase na persi niyo mpamvu twavuze ko niba hari aho babona procedure yagenze nabi babikurikirane bayikosore kandi babagire n'abanyamurenge bumve ku rundi ruhande ko ibyo ngibyo ariko bigomba kugenda iyo processus cyangwa se procedure y'ikintu runaka muri administration même si le plan justice n'ibindi ndetse mu mategeko ho bizabe bituma n'ibindi bidasuzumwa n'ikibazo cya foke kidasuzumwa iyo procedure yagenze nabi mu rubanza ntibaza binjira muri fond kubera ko babaza bakumirwa nuko procedure igomba kubanza kubahirizwa c'est que veut dire que no kuvuga ngo ni ikintu cya importance ni ikintu cya procedure cya processus uko ibintu amategeko ateganywa kubahirizwa il faut que ku rundi ruhande rero ubwoko bwacu abantu bamwe mu bwoko bwacu bumva kuko president yakoze igitangaza yahemutse ntabwo ari byo ntabwo president yahemutse kuko biriya nizo nshingano nyine za president urashaka kuvuga kuri iriya jambo yavugiye igoma kuko nyine riri muri iki gika cya mbere n'iki kijanye naho twavuze tuti bigaragaye ko araho byakozwe nabi izo ngibyo bigomba kureba abakoze nabi apana kubishyira ku munyamurenge kuko burya politike iyo kuza babona kuko impamvu wenda babishyize ku banyamurenge nuko babonyemo ministre wa décentralisation kandi akaba ari umunyamurenge bakama bumva ko wenda ngo niba yabikoze si kuko sinzi niba ari wabikoze vraiment sinje sinari ndiyo ntamakuru mbifiteho ariko abaye ari nawe ntabwo bizitwa ko ari abanyamurenge babikoze parce que iwe ni ministre ni officiel ni umuyobozi wacu n'abandi bakongomani bose amakosa yokorora iyo arayabazwa kuko n'abandi ba ministre bo yabazwa muri gouvernement niba ari ministre wa defense agomba kuyabazwa nka ministre utari umukatange ahubwo nka ministre muri gouvernement niba ari ministre gouverneur agomba kubibazwa nka gouverneur ntabwo yabibazwa nka kumushi cyangwa se nk'umuhavu ndumva ari byo alors c'est comme ça abantu none tukumva kuko leta ifite ubwo burenganzira kandi c'est dans les limites de ses compétences hanyuma kuri iryo jambo rya president wari uvuze yuko abantu batagomba kumva yuko yakoze igitangaza yumva abaturage bavuga niho bahera bavuga yuko riri jambo riri guha imbaraga bano baheza nguni muhaye muvuga n'abanyapolitike bahaye babiba inzangano n'aba bayobozi b'amakanisa baha batangira kwivugira mu makanisa bakavuga ngo riri jambo rya president niryo ribahaye imbaraga zo gukora bino ni gute wowe ushobora kubihuza nuko nta kibazo rya jambo rigomba gutera oya ntabwo ari byo kubera impamvu nkazingahe icya mbere batangiye kuvuga no amagambo menshi adutuka
kwibuka abanditse benshi barimo abayobozi bakuru ndetse n'abakuri ya madini babikoze president ari prononce muri la conference ya Korego. Ariko nyuma yaho metre nkunda urabona yuko nyuma y'ijambo rya president urabona yuko risa ni ryabahaye imbaraga none ryo bo kuvuga ibyo bashaka ntacu basa nabatinye. Oyaye je siko mbibona ahubwo nyuma y'ijambo ryiwe bacishije makeya parce que urebye n'ama declaration atomba nubwo atahagaze ariko byaragabanije parce que president ga yafashe ikibazo mu maboko aravuga ati no agira uko acorienta agira uko acorienta nubwo ubwo buryo butadushimishije simvuze ngo ubwo buryo yakoze ngo birashimisha abantu baba beneficiaire ba commune abanyamurenge cyane cyane biganjemo wi dore ko nyine ari natwe bayitirira reka ibe ni yacu nyine ni yacu ndabyemera rwose ariko ako kantu nshize mu tibivuze ko abandi birukanye koko nanavuze mbere no abantu bataza kwitiranya ibintu ya ariko nukuvuga ngo iwe president ya nubwo narivuze nti nimba ntanabyishimiye nubwo atabyishimiye uko byagenze kuko yagombaga kuba installé mu nzira nziza igakora hatiriwe habamo aya magambo asubiza abantu inyuma ateza abantu ingorane ariko kuba yarabi nyuma yo kubona ko bizoteza ingorane cyangwa se byateje ingorane n'urusaku akavuga ati reka mbifate nka president arabi agomba kubifata tugomba kumva ko ari uburenganzira bwiwe ntabwo mvuze ngo nico ngo nibyo jambo abanyamarenge tugomba gukomera amashi ibyo president yakoze tubitegereze mu byukuri ntitwumve kuko ari kuba contre yacu oyaye yagaragaje ndetse cyane kuko ari favorable kuri twebwe kandi wenda sukuturutisha abandi ariko byibura no kuduha uburenganzira twagiye tuvuzwa inshuro nyinshi yarabigaragaje tugomba kumwumva kandi tukamureka agakora nyine tukategereza ku bintu byabigenda kuko ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi komine twarayihawe kandi tahwizaje je suis confiant ubwo ntari umutegetsi ariko ndabyizeye kandi niko njewe mbibona muri analyse zanje murakoze kuri iyo pointu bari uko reka rero dukomeze ubice bindi bisigaye muri uru rwandiko mwandikiye abantu bose hanyuma twihuse ubicemo utubwire nabyo ica mwabivuzeho bo andi point ya kabiri twamaganye abo ba extremist abantu bavuze ariya magambo abaheza nguni bavuga ngo turi abakongomani ngo turi ngo komine tubwiye kwishamo ngo tujane ngo mu Rwanda ngo komine wiyagera mu Kamanyura no ibyo ngibyo ntabwo no bitindaho no gutangara gusa twabamenyesheje kuko ibyo barimo basa nkaho batabizi kuvuga ngo bibwire kuko hari uko bagomba kutunigira ku ihango cyangwa se ku giti ngo nibwo babona amahoro no gusenya ahubwo intambara no gutsenya igihugu no kuzana intambara ntacu igihugu cyo biprofitamo ahubwo cyo bihomberamo twarabamaganye tubabwira ko ibyo barimo atari byo tunababwira kuko tutari abantu basaba nationalité ntabwo tuyisabye rwose kuko nabo ntibayisabye twese turareshya turangana ntabwo turuta nabo ntabwo baturuta ndumva ari iyo point ariko twabivuze muri icyo ngicyo hari ikindi twasabye abaturage bari ruguru kureka kumva ayo majwi y'abantu batandukanye bashobora kuba bavuga ku maradiyo cyangwa abandi bashobora kuba bahamagara mu bikari kuko tubimenyere kubivuga bakababwira ati mukora iki bakabwira ati mwitware gutya binyuranye no gushaka gukunaniza ubuyobozi cyangwa se gupinga ubuyobozi ntabwo ari byo ibyo ntibiba bituzanira amahoro ibyo ni gushaka kutwitsa no kudusenya ariko wenda bikaje baba bafite inyungu za abanyapolitike bashaka kugeraho wenda runaka ariko zibangamiye inyungu z'abaturage umunyapolitike ashobora kuvuga ngo reka nsenye none ngere ku nyungu yanje n'indangiza gusenya nzubaka abaturage ibo bakabigwamo alors ibyo ngibyo ntibagomba kubumva bareke perezida bamuhereze umwanya akemura ikibazo kandi se pour l'intérêt y'abantu bose k'abakongomani kuko yabivuze bose kaba nka peuple yiwe ikindi cya nyuma twaramushimiye turamuvugira ati turamumwankuraja gufata ikibazo akitambika ni umubyeyi w'abaturage bose yari kurebera turamushimira turavuga tuti kugira ngo habeho éclairage ibyo abantu bibwira limite zigera ahangaha yafashe amateritware yandi menshi hamwe n'ibindi byose ntavuze ubu nyine habeho kwelicide habeho kwekilere kugaragariza ku buryo bugaragara neza abibesha baba abanyapolitike cyangwa se amashyirahamwe yandi atandukanye ndetse na opinion internationale hayikurikirana iyi dosiye yateje induru nyinshi cyane
afet nuko nguko twavuze ni ivyo ngiro zari kubiye mu muri make. Urakoze cyane Maître Nkunda Claude, turi kuganira kuri Radio TV Umurage, aho ari kudusobanurira ibaruwa bandikiye abantu bose ijanye no kwamagana abaheza nguni bari kubiba urwango kubijanye n'icyemezo Perezida wa Repubulika aherutse gufata kubijanye na komine ya Minembwe. Hanyuma dusoza, hari kindi kintu kindi cyagaragaye, ambassadeur wa Amerika muri Congo yageze mu Minembwe, naco kirasa n'icabaye ikibazo. Ntacu mwanditse muri lettre aba nationaliste mugifashe gute cyangwa wowe Nkunda nka metre nk'umuturage ukomoka muri Haut Plateau, umuturage uri muri Congo, nkawe wacakiriye gute ugereranye unaduhe comparaison yijanye nuko bana ba extremiste babivuga babihuza n'inyungu za politique? Murakoze cyane. Bo mu byukuri biriya bya ambassadeur kubigira cyane kubizamura, c'est toujours no gushaka kumakia ayo ma declaration, wenda kugaragaza situation bashaka kuteza ngo bayigaragaze cyane ko ifite ishingiro, bashaka kubona ko byacitse biracitse bigenze gute. Ariko njye ntekereza ko ntawabihuriye ambassadeur uge wagiye agasobanura mission yiwe neza, yuko yagiye mu buryo buri bwa humanitaire kandi barabikora. Urabona USAID ngo hari mishinga ndagira ngo wenda niba ishaka kuyikoririya, niba deja ishaka kuyitangira, niba yarayitangiye iyo ari muri ibyo ngibyo. Rero ndumva nivyo yagiyemo, kandi ntiyagiye wa munsi wa installation, yagiye ndagira ngo hashize iminsi ibiri nimba ari umwe sinibuka. Ntabwo rero ari umuhango yagiyemo, ntawoje mu muhango, umuhango warangiye, yagiye mu bintu byiwe kandi aziranyeho wenda n'ubuyobozi. Ibyo sino bitindaho, sino bimensi bimetrije cyane, ariko nje ntekereza ko ababishatse kubivuga no kubiprofita kugira ngo wenda babisakuze cyane bumvikanisha icyo bashaka kumvikanisha, kandi cyo kubeshera umunyamurenge, cyo kubeshera umunyamurenge k'umuturage nta agaciro tugomba kubihereza, nta nako nanjye nabihaye. Ku rundi ruhande, agaciro wenda kazima nuko yagenda agatabara ruguru, urabona ko question humanité ni preoccupante, yagiye agatanga inkunga abantu bakabasha kubaho byibura muri condition zikwiriye. Icyo ngicyo turagishima, ndanagishima ku gicanje dayere cyabacyari yaba yarasubiyeho ngo agende aje gukonkretiza ibyo yavuze mu rwego rwo gufasha abaturage bose. Maître Nkunda, reka tugere ku musozo, ariko ndaguha amasegonda agera nko kuri 40 turangiza, ugira ijambo rimwe ushobora kubwira kandi abantu bose bakurikira Radio TV Umurage bategereye kino kiganiro cyangwa se babonye ino baruwa mwabandikiye, niki wababwira mu ncama? Murakoze cyane. Bo icyo nabwira abantu wenda bose muri rusange, ntirwe nubanura kuyumva bakandi bakayisakaza, bakayivugira, bakayivilgarize, kuko ibirimo ntabwo ari ibintu bidufite inyungu ku giti cyacu wenda umuyobozi, abayobozi bayo ka association, ariko ni inyungu z'igihugu, ni inyungu z'amoko, ni inyungu z'ubwoko, kuko inyungu za buri bwoko ziretuva mu nyungu z'ubundi bwoko. En fait ni message twatanze yo kubanisha abantu, ni message twatanze yo kwiyama abakora mabi bitwaje inyungu za politiki zazo zose, bagashaka kuzana umwuka mubi abo ko barasenya. Alors abantu bavyumva rero bashigikiye amahoro nibabisakaze, kandi abantu kindi bareke kuinterpreta nabi. Ndabizi koko hari ibintu byinshi byagiye binyura hano, abantu tugakora declaration ikaba interprete mu bintu ubona uko wenyine ukibaza aho bivuye ugatangara, ariko bivuye mu nyungu za politike wenda z'abandi bumva ko tutari kumwe mu murongo wa politike, ugasanga barabizicuruje ndetse bikaba objet yo kudiaboliza abandi. Ntabwo ariko bigomba kumera uko, si ukubaka no gusenya, kuko ukuri nuko twese wenda twavuga ko dukunze igihugu, ngo entre parenthèses turagikunze, ko umuntu wenda ntibivuze ko igihugu kitaba gifite abanzi, kandi no muri abo banzi hari igihe haba harimo na banyiracu, ariko dimwe reka mvuge kuko mu rwego rw'abanyamurenge, kuko nabo bari kumva iyi message cyane, ntibakaza bumva ngo bashakishe ngo si kubanditse gute, ngo barashaka kuvuga iki, icyo twavuze ni icyo ngicyo nyine, ntibashake kumva ikindi babwirwa n'abandi bafite izindi nyungu zabo.
bashaka kuvuga ngo iyi message ngo ntibuyumve ngo kuko ngo kuriya ngo nuko bimeze oya yisuko izo ntibidukiza izo biradusubiza inyuma niba hari ico tugomba kumva kigomba kubaka no gushaka kuvuga ibintu neza bidahimbwa uko biri kandi muri entere y'ubumwe no gushaka kubikemura neza ya cyabe yo guprofita ngo ubwo buzavuzwe n'umuntu runaka uriya muntu ntaza dushigikira uriya muntu ntaza twumva kaho ibyo ngibyo bashaka ko abantu bashigikira bigomba kuba necessaire mari byo bizana amahoro au contraire usanga rimwe na rimwe ari ibintu bibi ari ibintu nyine birwangwa kubera kuko bitazana amahoro cyangwa se biteza imvururu alors il faut que abantu bumva kuko iki ni igihe cy'amahoro mu gihe rwose cyo kudatangaza imvururu ntabwo tugomba guprofita abangaba bahaye bavuga gutya ngo nituma natwe twatsumurira oya ahubwo twitonde dukurikira umukuru w'igihugu tumukurikire dukurikira amategeko twireke akora akazi kayo uburenganzira bwacu turabufite ntibashobora kubutwambura kandi niba butwambura tuzaburana kuko turabufite turabwemererwa n'amategeko la constitution est là et la tu reconnaissa et la tu reconnaître kandi nk'abakongomani bandi bose iduha n'ubwo burenganzira ndetse bwo kujwire ku maintere no butunzi n'ibindi byose igihugu gifite kandi kigenera abandi banyagihugu bose ndumva ari cyo ngicyo nosoreza urakoze cyane maître nkunda reka nkubwire yuko ubutaha tuzasubira tukagutumira tukabasha kuganira mu buryo burambuye ku bintu byinshi bitandukanye hari ibibazo abantu benshi babagenda babaza ndetse banibaza kuba nationaliste tuzabatumira tubashe kuganira reka rero ngushimire kuri uyu mwanya wawe uduhaye kantekereza yuko nabantu babashe kugira ibyo basobanukirwa nkunda maître turagushimiye cyane murakoze cyane bwana journaliste Oze ku kazi mukora ko mudahwema gusobanurira abantu no guhaye message zizana amahoro mukomeze gutyo turi kumwe rwose turabashimiye mugira amahoro imana